Umugoroba mwiza nshuti bakunzi bacu, cyoze umwanya wo kwiteganya igihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu kimwe bw'ikirere imiti y'u Rwanda, icyo gihe kwibagezaho nitwa Umuhoza Janet. Tugiye kurebera hamwe uko ikirere kiriho cyifashe mu Rwanda uyu munsi, kuko kizaba cyifashe umunsi w'ejo ndetse n'iminsi itanu izaza. Uyu munsi haramutse harangwa n'ibihe by'imvura cyane cyane mu mujyi wa Kigali, naho ku masaha ku gicamunsi twabonye ibihe by'ibicu byiganje, ariko ibyo bicu bikaba nta mvura byatanze. Naho umunsi w'ejo muri rusange imiyaga izaba ifite icyerekezo cy'amajyepfo y'uburasirazuba. Ni ukuvuga mu masaha ya mu gitondo hazarangwa n'ibicu byiganje, ndetse no ku masaha yo gucicamusi tugira imvura, ariko imiyaga izaba ari amajyepfo y'uburasirazuba. Mu majyepfo rero bazarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje, ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga. Iburengerazuba bazagira ibicu byiganje, ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga mu masaha ya mu gitondo. Naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya ku degere selisiyusi 11 mu karere ka Nyabihu, abandi bazaba ari hagati ya degere selisiyusi 11 na degere selisiyusi 17. Mu majyaruguru naho bazabyuka barangwa n'ibihe by'ibicu byiganje, ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga mu masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi mu majyaruguru kizajya ku degere selisiyusi 12 mu karere ka Burera, naho abandi bazaba ari hagati ya degere selisiyusi 12 na degere selisiyusi 14. Iburasirazuba naho bazarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere selisiyusi 15 mu karere ka Rwamagana, ahenshi bazagera kuri degere selisiyusi 16 ndetse na degere selisiyusi 17. Mu mujyi wa Kigali natwe tuzarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere selisiyusi 17. Ku masaha yo ku gicamunsi rero tuzarangwa n'ibihe by'imvura mu majyepfo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere selisiyusi 25. Iburengerazuba naho bazarangwa n'ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere selisiyusi 26 mu karere ka Rusizi. Mu majyaruguru naho bazarangwa n'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere selisiyusi 24 i Rulindo ndetse n'i Musanze. Iburasirazuba naho bazarangwa n'ibihe by'imvura ku masaha ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere selisiyusi 27 mu karere ka Bugesera. Mu mujyi wa Kigali rero natwe tuzarangwa n'ibihe by'imvura ku masaha ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere selisiyusi 26. Turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe muri iyi minsi itanu izaza, ni ukuvuga kuva ku itariki 10 kugeza ku itariki 15 hazarangwa n'ibihe by'imvura muri rusange. Muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'igihugu cyacu kiri mu bihe by'imvura. Ni ukuvuga rero muri iyi minsi itanu hazarangwa n'ibihe by'imvura ahenshi mu gihugu muri iyi minsi izaza. Rero mu Rwanda ejo mu gitondo izuba rizarasa saa 11:43 za mu gitondo rirenge saa 12:04 za nimugoroba. Murakoze gukira amakuru yacu rero, mugire umugoroba mwiza.